kunenda maji sidio waliko ihisha waliko igira mu nyakenya wowe senti wari wamwigize gira vuba mana nje nakirisha donde haja bavuze ngo kurasha maji kano kano hepfo imirongo itanu yo nyine kurana kano kuma uzi gutwara moto ariko wowe kiriye mu kimoto cyawe sahinga urumbwire ngo nkwishure none urumusazi amavuta se wakoresheje na yawe ninde wagutwaye wa amavuta kubera iki washize mutazi gutwara muri abasaza ahubwo ntange hari n'ikintu wakuye muri no muri na mwana maze hano nzawungire ngo ndanze ndanze wa wantwaye ahubwo ndabwira n'abandi bamota wowe uri umuswa wowe utazi no kwatsa moto kuri cyara kuri moto uri n'umwibyaho kuri cyara kuri moto wewe utazi no gutwara moto ikora utazongera no kujya kuri stage harya kagica niba ruko kagize